Ndi mu bicyo. Wese uri mu bizo. Zazo. Nanjye ndi gufura. Sha, winesha umutwe. Ndi kwihuta, ngiye mu Ntabwo kazi. unsanze hano. Ntabwo usanze hano se bivuze iki? Ibyo ntabwo bindeba. Ntabwo wansanze muri iki gipangu se wowe? Rindira. Criminal offense. Rindira nuze ubone kuvoma. Ase wa mukobwa, uratekereza cyangwa ntabwo utekereza? Ndakwiyamye. Gusa Oh my ikihe God. kibazo? Njye nunjagara. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Nkubita. Jesus, Njyewe Jesus. uransanga hano, Ntabwo ukaza wansanze mu umurengere gipangu, kandi ntabwo byose wansanze- bivuze ntabwo iki? wansanze hano. We nawe iyi robine ntabwo yahasanze. Hanyuma urimo urambura nyunguranye n'icyo. Wansanze hano, reka mvome. Ngiye mu kazi, ndi kwihuta. Nanjye mfite izindi gahunda ngiyemo, izihe ndi kunywa gahunda, amazi, ngiye izihe koga. gahunda? We zirakureba Izihe se? wogira akazi Kabiri kangahe nkubwira gahunda za wese urakagira vaho, ariko uri mu biki? Userere nanjye. Nanjye nshaka Ntundakaze. nawe nta myaka we nshaka ya mu gitondo. Uranzi. Mbabarira. Ntundakaze. Imyaka njya Yesu wanjye. Mbabarira cyane, umva nkubwire. Wamviriye ku mazi. Ndushwana. Nyine wamviriye ku mazi nivomera. Aya mazi ni ayawe? Njyewe ngomba Hano kuvomera. twese twishyura inzu, kandi iyo twishyuye twishyuramo n'amazi. Noneho ikirenze ubona mu karuri gatoya, amazi wishyura ni make kurusha ayo nishyura. Ngiye mu Nyishyura. kazi nyine, gabanyijwe. Akahe kazi? Kwiba? Urumva ukuntu urasakuza. Kwiba? Kwiba se ninde wiba hano wa gicucu? Cyangwa gupfubura? Genda wambesire. Imbesire ni wowe. Shareka nivomera amazi akakunesha umutwe. Ntibishoboka. Nikaretse kunyinisha kunye ntangana. Nanjye reshyi, reka kumenyesha. Reka rero nivomera amazi nikiri mu kazi. Reshyi, wareka kunstresa wowe. Ushobora gukoresha imbaraga se? Unsanze hano. Nyine mbikore, ushobora gukoresha Unsanze imbaraga. hano. Ushobora gukoresha imbaraga. Ndakwiyamye. Ushobora kubita urushyi ugacira akawunga. Are. Ntukanyure. Are. Ese kuki wishaka cyane? Ntabwo uvoma, reka nuzuze. Reka nivomere Kandi amazi. ntiwongere gufunga no mazi. Nakubwiye ngo. Kumvikana. Reshyi, wambabona ukareka kunyiyenza. Ntabwo mvomera. Ntabwo Ako si ndekura, ndekura. Ushaka iki se? Ushaka iki? Ntiwongere gufungura aya mazi. Ntabwo unsanze hano, ntabwo bishoboka. Ubwo mayi yawe rero njya kuyateka. Ako warasaze ugira uke? Rekura nka a, rekura, rekura. Dukururane se? Rekura. Urashaka ko dukururana? Nkurana nawe iki? Nizime udashaka ko dukururana, warekura iyo njerekani. Njyewe wansanze hano. Ngiye koga aya ngaya asigaye. Injerekani uko. ni iyawe? Ni iyawe. None se? Hanyuma wowe bigutwa ko nyifite. Njye se kabiri kangahe nawe ntizanya Shyira nawe? rero injerekani yasigaye. Wabonye wo mukire n'umukene basuhuzanya, niwe mutima. Wowe ukaba Jya wishima ushyikira. ukamendera rero. Ukene shamani, umva, ntabwo uri bushoboke, ntabwo uri Ariko wa mukobwa, urashaka iki? Wapi? Urashaka iki? Ntabwo uri Uranshaka buvome. iki? Uranzi cyangwa ntabwo nzi? Mani, Uzi abantu reka bapfuye nuzuze bangana. amazi. Vanessa, ntabwo ntanga kuvoma. Ntabwo Ntabwo ntanga kwishyura. Wese wananze hano. Uranzi cyangwa ntabwo nzi? Egura mama wawe hariya. I don't want Egura mama wawe. Sha, ndakwiye. I want problems. Ntabwo nshinga. Si ukubita nawe ukankubita. Nise njye nta maboko ngira, uzi ko wibo. Wibonyemo iki? Wibonyemo iki? Wibonyemo iki wowe? Mwambura ubusa ubibone. Mani, reba njye, ndekura mani, urimo uranyambura Nakwambura ubusa. ubusa no mu Sha, gipangu cyose. ndekura. Ukumva, koga. Reba, reba reji, niwe ukuntu nyambuye ubusa. Ububere bubi bw'umukara gusa. Bwamaze amakiwe, reba ukuntu ngize, mana yawe, ntabwo bino bintu. Miki, bigenze gute? Murebe reji, igihe yifatanya muri ubusa, ntabwo bino bintu bishoboka, ntabwo bibaho. Bigenze gute Igihe se? yifatanya muri ubusa. Eh? Nese yongera kureba. None se bigenze gute? Yongeyeho. Nyine bigenze gute? Byansanze hano nje kwivomera, arangije afatanya mbura ubusa, nambwiye ngo amabere yanjye ni umugara. Arakwambuye ubusa atari? Aramunyambuye nanone. Ntabwo ibi bintu byakunda, Honori. Honori, ntabwo ibi bintu byakunda. Ntabwo dutabare katahombare. Oya, ntabwo ibi bintu byakunda, ntabwo byakunda. None se agukuyemo isume neza? Yose ayikuramo, nta n'ikariso nari nambaye, nari ngiye Ego. koga. Ko mani ikiza abakene ngo iki? Arisanzuye, reka mbabwira, aranakabije. Ubu noneho arabyijuse, ari no kugenda bihungura ahantu hose. Njye ntabwo bino bintu bishoboka, ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru. Noneho bivuze ngo ibaba umva, reka rero mu bwenge y'ibintu ukuntu bimaze kundembya, regisi uzamuye birayi. Ani wene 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 we wahereza umuntu wo mu nzu ya kirindwi. Ariko Honori, ariko Honori, reka nkubaze, urabona iriya mbwebwe yamumarije? Sha, uzi iki noneho kirenze? Kade arandebye, arambwira ngo nta nubwo umeze wenda Kadete. Ego ko mana yawe! Ngo iki? Mama. Anzi yese? Ntabwo anzi njyewe, ndarengana. Nawe yakubuze. Ngeze rero. Yarakubonye. Yavuze ngo iki? Ibaze hano kuri Yavuze ngo iki? atazi. Ubwo gerega amabwire, ngiye guhamagara ubuyobozi, ntabwo bino bintu bishobora gukunda. None se kuri Honori yavuze ngo iki? Ngo mfite amabuno, buriya niyo yabonye. Umva mubwire, komeza wicaye. Icara nawe wige kuba. Komeza mwicaye gutyo, ngenza n'umuyobozi uko mumeze simubava. Aze buriya nka kiriya kiri kurizwa n'iki? Ni ikigoyi. Bakibonye amabuno yonyine, ngiye Wowe babonye ahantu bakurebye hose, n'ahantu. ariko andushije kubabara. Sha, njye nibatamwirukana muri iki gipangu ntabwo biri Rero Miki, bushoboke. ntabwo ibi bintu ngewe nzabihoramo. Umudugudu yaraje, gitifu araza, ubu noneho meya niwe ugomba. Bamuha abahereza ruswa, ntabwo byavamo. Gute ahora akora ikosa buri munsi, buri munsi bakamureka? Are you sure, Emmanuel? Arakubonye. Arambonye. Ageze kuno? Wese nta n'ikintu atabonye. Komana ikiza. Hano urimo uravuga. Ubu se ko yavuze ngo yabonye umukono n'akarongo, noneho aravuga. Byose yabibonye, nta n'ihana atari buze guhagarara. Ngwino urebe ishyano riraguye, ishyano. Banza unsobanure mbere y'uko unjyana muri ibyo bintu. Tekereza ko Regisi kadahomba kadahombana afashe umwana w'umukobwa Miki, wa mukobwa mwiza dufite muri iki gipangu, muremure ushinguye, wagiye muri Miss Rwanda akaviramo mu majonjora, azize umushinga mubi. Uwo mukobwa ntawuzi? Kwisha ku ijambo, mbwira njyewe ibyo umbwira ntabwo. Ikintu Regisi akoze, aramufasha amusora hanze y'iki gipangu, amuhagarika hariya mu muhanda hano ku gasantere ku mabotike, amuvanamo imyenda yose, amwereka abahisi n'abagenzi ngo ngaho nibirebere. Tekereza. N'ubu njye nzajya mpora muri ibi bintu byanyu? Njye nzajya mpora muri ibi bintu byanyu? Nutabihoramo bizagenda gute se? Ubundi kuki ubihoramo ntibikemuke? Ngwino ujya kukwereka ukuntu Mikali Regisi arongeye ahengereza wa mukobwa? Aramuhengereje se ko mubwiye ngo amuvanyemo imyenda yose, amushyira ku karubanda. Wari uhari, wabirebaga Nari neza? mpari, nabirebaga n'amaso yanjye abiri muri yo. Urahamanya n'umutima wawe? N'ubwonko n'ibihaha. Tugenda urebe ukuntu Miki yicara ari kuboroga. None se ko wari uhari uri kubireba, kuki utamutabaye? Namutabaye nyine, niyo mpamvu nje kukuzana, ko ntabwo nakihanira, ngenda umuturage mwiza, niyo mpamvu nje kuzana ubuyobozi. Nase nari kwihanira? Iyo nari kwihanira mwari kumva ngo intumbi iguye Hari muri iki abandi bantu gipangu. babibonye batari mwebwe, batari wowe na Kadete na kwa kundi mujya muza mukaza mubeshya. Nase ko landlord adahari, nitwe duhari, Kadete nawe yabi. Kambwiye ko yamwamburiye mu bahisi n'abagenzi. Ii, njye na Kadete nyine twabibonye. Ni mwese bahisi n'abagenzi mwabibonye? Ahasigaye rero uzajye gupimisha amaso yacu, kuko nibo biba biri. Nose navuga ngo njya. Tugenda tujya kureba Regisi nsobanurira ibyo bintu. Tugende, Miki yako. Birambabaje. Muhaguruke. Eh? Muhaguruke mugere vuba vuba. Nongeye no guhaguruka. Ko wagira ngo bamuviyoyeze. Akoze ibintu bamukoreye. Ariko muyo. nabyo n'ubundi ni nka viol. Bisa Ntaho nabyo. bitaniye. Haguruka tugendere, tube hamwe, sibyo? Ndagira ngo tube hamwe kandi ntituvugire icyarimwe, sibyo? Ndashaka ko munsobanurira icyaha cyabaye, mukamereza ibizibiti byose kugira ngo Regisi tumufunge ni bidasubirwaho. Nta Kandi nubwo noneho ibintu byo Baravuga ngo kumufunga baramufunga, tukibishaka. ntibamufunge. Twarabihaze ibintu byo kumufunga. Mushaka iki? Uzi ko mwambitse ubusa? Cyangwa se bashaka. Nsobanurira, bigenze bite? Ngewe araje ansanga hano ku mazi ndi kwivomera, asanga ijerekani yanjye ayikura, ndamubwira ngiye nagutanze hano, reka mvome. Aba nkubise urushyi, ndamwihorera. Yamukubise n'ibido mu Ngiye mutwe. kumubaza ngo kubera icyo unkubise, ahita afata isume yanjye yose ayinkura. Utavuze ko Hanyuma yakukubise iriya hanyuma wowe jerekani mu ku karubanda wavuze ni hehe? Ku Neza. karubanda. Hano. Nase hano ni he? Hano ni mu rugo, ntabwo ari ku karubanda. Ntabwo ari mu rugo. Ntabwo ari mu rugo. Ubu iki gipangu urabona harimo amazanga. Harimo amazanga se? Abandi bari ahangaha ni bande si mwe? Aya si amadirishya yose, urabona badahengereje barimo. Ariko muyobo, urareba ukabona ibi bintu tuzabivamo koko? Ndashaka ko munyereka umuntu wabibonye wundi utari mwebwe. Kandi twabibonye. Ako muyobo wakizeye. Uzi ko Aba ngaba dusanze duturanye. bamufashe gutya, yamwambuye ubusa. Bivuge neza, yambonye Karubanda. wese. Yambonye Ntabwo ari wese. imoko None arangije ahita agira ngo ufite n'amabere y'umukara. Bafite utubere ngo tube. Amashyiga kumubwira, aramusebya, aramureba. Aranyandagaza. Arangije ahita avuga ngo ntabwo umeze nka Kadete, nanjye nshyiramo. Ngo Ngo ntabwo ngo afite amabuno ngo nk'aya ngo Ni ukuvuga ngo nk'aya. twese afite ukuntu agenda aturunguruka gake gake ku murongo. Ko mutabivuze, ko mutari Kandi natwe mwabivuze? tubimenye none kandi Ubwo tubikubwiye. tubimenye. Noneho ikintu kimbabaje ntabwo ukizi, ngiye kubona mbona amuniganye sime, aba aramwambuye, agize gutya. Eee, kuko Mana nyagasani, ubwoba buhise bunyica. Muyobona atakubeshye, mise nipfuka mu maso, numva ubwoba Urayibaze. buranyishe. Ngewe ukuntu nari imeze, muyobo, bino ntabwo bibaho. Mumerekeze Regisi mukanire urumukwiye. Ntabyo kumufunga, muyobo, turabihaze rwose, nimba ari na Ntabwo ari mwe, ntabwo ari mwe. Tukagaruka, ntabwo ibyo Ntabwo ari mwe muca urubanza hano, sibyo? Ako ni igihohotera. Ndashaka ibimenyetso ariko. Ibimenyetso birenze ko yambonye ni ibi. None se nyine ikimenyetso ko cy'uko yakubonye ni ikimenyetso? Ngewe noneho byandenze, mpita numva n'ubwoba buranyishe. Ngewe muyobo ntababeshya, ndabereka murebe. Oya, ntabwo dushaka Kuko yambonye. Ntabwo dushaka kukureba. Yamubonye kuko Yamubonye. utubara tw'umukara yavuze afite kuko nitwo Mika. Wese warambonye. Wese warambonye, ahubwo nawe banza. Tubere. twawe ndatuzi. Watubonye Mbese yatubonye njye nawe ko tutabana. Wabyumvishe? Utubere twawe ndatuzi. Uyoboye, ngiye kubona mbona agize gutya. Birakabije. Mikikara ni Buretse, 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 buretse. Muyobozi we. Alo, nsanga kuri robine y'iwanyu yo hanze. Ibyo byara byanyu muba mwarashyizeho Banguka kandi kirava. ko bitazabatema ni Mweburetse gatoya aze tubikemurire hano. Muyobo, ibintu byo kumufunga noneho turabihaza. Ntabwo byakunda. Nta nubwo mujya mumufunga, nimba ari na ruswa Dore baha ngiki. ntabwo Dore tubizi. ngiki muyobozi. Dore ngiki. Dore nguru ruraje. Regis, kubona ibiki? Soma harimo akantu. Ibyo byihorere. Kuruzuye Hanyuma cyangwa uracagase? Icyaha uri gushinjwa uracyemera cyangwa ntacyo Ikihe wemera? cyaha soma bigenze bite? Uyu mukobwa wamurebye ubwambure bwe cyangwa ntabwo wabonye? Byari si njye nakubonye. Agiye kubihakana, agiye Ariko noneho kubihakana. akanakumira. Wamubonye cyane, Agiye wamubonye. kubihakana. Njye nanyereke ndebe, njye nigeze nkubona. Oya, none se Kiraguhama. Kiraguhama. Yo, nanone ushaka kongera Yankubise. ushaka gukora insubiracyaha. Muyobo, ngewe nuko navutse nsa hano Oya. hadasa n'ahandi. None agiye kubona mbona ateruye runo rubido, aramukubise mu mutwe. Ariko abakobwa bapfuye. Regis, ntabwo nzajya murangiza ahangaha uyu munsi nubona Mbese ubu urukiko. barabona njye nifuza kubareba njye aba ngaba. Kandi wabarebye. Izi nshinzi mwe muri babisi. Ntabwo mushishimuka ukamukura. Nyine ni mubi kuko wamaze kumubona. Njye mubona. Ubwo nyine atarabona wijuse wabonaga ndi mwiza. amaso yawe icyo yashakaga yakibonye. Yagihaze. Ndebye rimwe. Yaguhaze. Gatatu. Gatatu kose. Gatatu Njye mureba kose. gatatu. Gatatu. Urangije Muyobo. uramushishimura. Ibyo bintu byabaye. Muyobo, bureka. Ngiye kubona mbona Harya ngo amugize gutya. Yabonye Gafite amabere n'amabuno asa. n'amabuno Gafite ya amabere asatu Honorine. n'umukobwa. Reba Honorine yihebye, amabuno ye barebye arariza umwana w'amana. Reba muyobo. Harya ngo amabere yiwe ngo asate. Cyane nshyize mbere yenda yazi, ntabwo yazi. Ntabwo yazi, ntabwo uzi ukuntu asa. Ntabwo nzi uko Wambwiye ngo Ntabwo uzi ko ari umukara. Kugenda kose ari umweru n'umukara n'ibisanzwe. Ukaba uwo mukara Ah, ukaba ikibuno warabuze. cya Ibyo ni Honorine. ibintu bisanzwe. Muyobo Hanyuma nabyo ikibuno abivugaho. cya Honorine cyo gisa gute? Mbese ni igikara, ubwo n'ikibuno cye Muyobo, wabyumvise? Hanyuma Kadete wasate. Ntabwo muzi. Isoni. Njyewe Muyobo, ukunda wabyumvise? nambegera nisize tirimerike ku kibuno, ngewe ikibuno cyanjye gisa inzobe. Muce mugabanye. Regis, guma ahangaha, guma ahangaha, ndashaka kumenya Kadete we wabonye asate. Singiye bagabo, ntabwo muzi njye kare nigeze nkureba. Kandi mu rugero watanze Uri gukanga wananze. ndetse uri gukanga Njye njyewe. njye kukureba none ngira ngo ni Ushaka kujya kumureba ugahita uramufata. Mbese njye baragiye kuvuza induru njye. Byose se muri kubyumva mwese? Wabyumvise ko yaturangije, Erega, tugenda tumenya wareba tumenya wareba gake gake. wareba uyu munyakarama arajya kumvuza induru ngo njye ngo naramuwe njye nigeze nkuvuza. Ziba aho ngaho, nta soni ugira. Ibaze n'izina ry'Imana ngo nzi. Ariko muyobo, reka nkubwire, Birakubabaje. ntabwo ibi bintu biri bukunde noneho. Agasuzuguro k'abagore njye maze Miki, gukanda. ntabwo biri bukunde noneho. Makayira ni Garuka hano. Ujya- Reji, nakunigishe. We. Muyobo, reka duhamagare. Gabanya, uretse Ntabwo apfa hano. uretse Gabanya akaduvayo. Izi nzara zibankiza hano ku ijosi nazo bazipimire muri Isange, noneho nicare nazo. Muri Isange se, muri Isange bapima inzara? Muri Isange bapima inzara. Mbese njye nanshyiraho inzara kuba natari gutya, njye narenganiye muri iki gipangu? Tugende, ndagufungira muri gereza y'i Musanze. Nise njye nakoze iki? Cya hano tujye. Uranga. Ibintu byo kuzajya Iki ntabwo bikurunguka. Uretse winyifatisha wagenda ndekura. Cishwa. Ariko uyu munyakarama agira Cya hano ubwenge. wangegera we. Koko yamubonye? Yamubonye nyine, hari ikintu na kimwe utabonye? Ntabwo sinabonye. Uri kuvuga ngo nta kintu wabonye, wowe ukabivuga turi. Njye ntabwo wambonye muyobo, yambonye aravuga mfite amabere y'umukara, ngabihakana. Ntabwo wambonye, ariko ubundi iyi ngegera ibayeho utari wambonye. Wambonye. Ntabwo wamubonye wakikora. Yambonye, iki kijiji ntabwo cyambonye. None bigwanda n'amaguru ukavuga ngo wapi? Umva Miki, ikibazo mujye mugihera mu mizi. Wowe yakubonye ate? Byagenze bite kugira ngo akubone? Vuga ko ahubwo hari ikindi cyabaye, ahubwo dusobanuriye icyabaye. Yewe, umuntu yansanze kuri robine ndi kwivoma, araza njye ndi kuva amakuru y'injerekani yanjye ntaruzuza. Ndamubwira se ko kimwe uri injerekani ntaruzuza. Wakikora ikibazo hariya ni ku kazu k'amaso. Nyisubizaho, ahita afata amazi yanjye arayamira, injerekani arayijugunya. Bureka muyobo, bureka ngenda ngenda, ndayitoragura Ijerekani yawe. Ndashinyiriza. Ninde washotoye undi? Ase muyobozi, reka nkavuga wowe. Ninde washotoye undi? Ariko irasibo nshobora kwigukuramo. Ayinkuyemo. Umuntu ararengana, wirenganya. Ubwo se ko mwamuhaye ijambo, mwaretse akabazo? Reka nawe isobanura terejisi. Mbese arasobanura iki unatararangiza gusobanura? Kagenza. Yewe. Kagenza. Kagenza we, barwaye ruswa y'igitsina hari. Hano turabipfa. Nta muntu wongera gutukana hano, turabipfa. Nacecetse, ndabihorera, ndabumva. Kuri iyi nshuro Regis ararengana, ngenda muburanira. Regis. Agahanga Ibyo bitarimo kuvuga. Uyu muhinde yarasaze. Muhinda ni wowe. Fata uvuga ibyo uvuga se nyine. Yewe, nagiye hariya aho tuvomera ku mupira, ndagenda nsiga amajerekani yanjye ku murongo, amajerekani yanjye wayo. Umva nkubwire, amajerekani yawe ntabwo ari ayawe, ntabwo ari aye. Kirimo kirabeshya. Uva wanshinze we, ziba. Ni iki? Ziba. Ni iki? We. Ari amajerekani ni ayawe. Ngende kukubwira ni wasanze amajerekani. Muyoba ari amajerekani yari ningeri wayizaniye, ndanayavoma, nari ndi kuvoma iya nyuma. Ndetse ubundi buri muntu nagira amajerekani. Ko mvuga cyangwa se? Vuga nyine. Yego, rata, Ariko bakure. Regis agira ibijerekani byamenekaguritse, ari amajerekani ni ayacu na Vuga, Regis, vuga. Nayo nagenda hasiga, maze kuyahasiga ndagenda nicara gutyo, nikenwe, nica ku gasambusa nk'abandi bapapa. Course. Barikina akaviyeta nyine muri phone nk'ibisanzwe, nicara akadege nibereye. Ngiye kubona mbona incanutsi iri kugendesha. Njye ntabwo ndi incyanutsi y'iwanyu. Shaka kurwana wa mukobwa we. Ari kugendesha mu basore. Arerererere. Inyonganyonga. Akuba kurobesha yigeze inshinzi wumvishe amambare uri kutubeshya. Amaze kubona ijerekani yanjye, ashyiraho za ngize baba barahomye nyine, subiza bakora. Arabeshya, arabeshya. Urabeshya, ukabeshya n'abantu bose. Reka banza avuge, reka banza Banza avuge. kuvuga ibyabaye utaraza wanjije we, tugeze tukugeraho. Mushobora guceceka. Uko niko byagenze. Wiyamye ntunuke. Uyu munyakarama ku cy'uburyo ushaka. Wiyamye ntunuke. Ni ubwoko bubi cyane, hano batukana cyane. Nawe uri mu bwoko bubi. Baratukana cyane. Ako kantu nawe. Muzi aho ngaho abantu twiyumvire. Byarangiye njyewe ngiye kubona mbona. Nurakangana na so, urabona umusatsi w'umweru, uramubwira ngo azibe. Wa mugani. None se niwe mbwira? Ariko Regis, None se Regis, njye ushobora niwe kuba urengana, urarengana. Mwibaza arengana gute? Ararengana. Arengana. Arengana ariko gute? Arengana gute? Agira ibambare. Urambura urutoki Abambika ubusa, yabambitse ubusa. Ushobora Arangije. kuvuga. Wabibonye ukuri kuvuga ibintu Ugatunga urutoki umuyobozi. Jyewe urantunga urutoki. Ako muyobozi. Uhita usohoka mu Njye nama. navugiraga abana bakobwa, ni wabo. Uvugira mu nama n'agasuzuguro. Ugeze aho Ntajonga inyo. utunga Ntabwo urutoki mu ngenje. jisho ry'inka. Sohoka, sohoka. Gendera, ariko murandenganyije muyobozi. Njye nimba mba ndi mu kibazo cy'abakobwa. Sohoka. Umuyobozi. Nigendere. Ntukajye utunga umuyobozi urutoki. Wowe ugiye anava. Ziba wamuhinde. Toka we, wiza gutukana ahangaha soni. Badakarabye tubita mwatuye imbere muri iyi yagiyeho mu nzibacyuho cyangwa tubona. Uriya Ibyo muhungu. ntabwo bikureba se. Buretse, reka mbanze. Mureke gufata ibintu bidahuye ngo Ba, buretse, wica ubu mu turi mu ijambo. kibazo cyanjye, ntabwo ibyo Mwica mu mbyemera. ijambo. Uriya muhungu ubona yahoze yitwara neza muri karitsiye, yahoze ari n'inkomezabigwi, ni mu ntore. Ahubwo ukuntu arimo aragenda Ngo ahinduka, iki ngiki kimwe ngenza kiragenda gita umurongo, kimwe kiragenda gisara, si ku cyabaye cyahoze ari intore. Nizeye karabo k'Imana. Ni amaraso ya gisore. Ibintu byo icyo no enda mudugu garuka. Mugarure gusinga. Natagaruka. Mudugu. Nagaruke. Umva, ugenge ugenge. Nawe reka da. Rero dukomeza, mudugudu ndakugaruye, ariko nibyongera kuzana discipline mu bantu uyoboye, ndava hano nkuhinduye. Ni njyewe ukwiye kuyobora. Regis, nawe Mika. Tuba twumva ikibazo gihari. Kuko ureba sinari mari, ariko nimukomeza kuvuga, gutukana, mwandagazanya. Wenge yankurubanye, amaze kugurura mu gihe nari ndi kwiregura, biza abakobwa yagucakiye. Njyewe nagukurubanye. Umukobwa yagucakiye, agushyira hano muri gatatu, agahita agufunga. Arere. Umukobwa yagufashe gutya, nakubeshye, wanapfa, uhita uhera umwuka, uhita umera nk'umuntu uri koga nyine. Yenda kugufata ku Abandi wantu. Muyobo, muyobo. Nimwishikuza isume ye ibigize ute? Iratakaye. Ntimwumva se? Nareke kubeshya, nareke kubeshya, mbisobanure. Uretse. Bureka muyobo, bureka mbisobanure. Njyewe akimara kunjugunya injerekani, Bisobanura iki? naza nkubita urushyi. Uramurega iki? Uri kumva, nkivuga isa ankuramo isume inshuro eshatu zose, arambwira nareka nkavuga baravuze ngo mfite amabere y'umukara, abarongera ngo naguteye nka kasete, ngo nako ngo nagufite nk'amabuno ya Honorine. Yababonye gute n'abo Ibyo ngabo? bintu byose si twavuye hariya wabinyemereye? Turunguruka. Sori, wabinyemereye? Njyewe njye mbikwemerera. Yego, ntabwo twavuye hariya wabinyemereye. Ntabwo ndi inshuti yawe. No, reka mbanze nkubaze, reka mbanze ubundi nkubaze muyobozi, mwibariza akabazo kamwe. Hariya mujya gukomata kuri iriya robine, hariya ni Kanengwa, hariya ni Kanengwa, hariya ni kuri Kano. Kandi muyobo, wumva ikindi, we akaza abamo mu gipangu. Yemerewe injerekani imwe kandi akavoma nyuma yacu, kuko aba mu kazu ka make yishyura make. None yaje kunsagarira ari twe tugomba kuvoma mbere kuko twishyura Arangije menshi. amukuramo isuku. Arananyambura imyenda, Amukuramo ni isuku. ikibazo. Uzi ukuntu yambwiye? None se Umva, yambwiye ngo Yijuse. Wowe niba Twese watubwiye yuko mwarwanaga isume Ntabwo iragwa. twarwanye, njye sinarwanye nawe, yaniza nkuramo isume. Mu ijambo ngo ashaka ijambo, ngo ashaka Ngaho vuga, Regi. Ngaho mbwira, tubwire. Murabizi ba nyakubahwa, sijya mvuga ntabatse ijambo, niyo mpamvu ndi urugero. Kugira na discipline. Ariko izi njajwa, uhereye kuri uyu nguyu. Injajwa ni bene wabo. Wirwana wawe, wirwana wacyohewe. Karabo. Mwandaya, yego, ndakumva, Regi. Ushatse gutukabira abakobwa mwe. Ubu simbyimba. Ararwana iki? Ngabyimbira rimwe. Bankubise ari babiri, ndabyimba. Byimbira rimwe nyine. Ubyimbye. Urabona batamuhohoteye, urabona batamuhohoteye, urabona uku kuboko kutabyimba. Ari kwijijisha, ari kwijijisha. Nta kwijijisha. Winyikoreshwa wongera. Naziritse umutwe kivuga ngo ntangiye kungana nka fisi. Reba ukuntu ndi kungana, ongera umwongeje umutwe. Wa nawe utangiye gukabya. Ubwo ibyo byose bankoreye ni ibiki? Gukabya, Regisi. Rero utu dunyobwa kwitana tureba. Ibyo uvugana ndabyumva, ariko ibyo bya fisi ibyo byihorere. Ok, ibyo ungana kabiri. Turabireba. Ibyo biri. Jewe abakobwa bavuga ko nemera injerekani imwe, inde we muri Wemera injerekani imwe, turabizi. Nanjye ubwanjye nabimwibarije landlord wanyu. Yavuze ngo iki? Yabinsobanuriye. Mbese ubundi atemererwa imwe, ubundi Kubera inzu ubamo. hari amayandi Kubera inzu mazu abamo. agera mu nzu Ahubwo se irenze imwe. arakaraba? Niko atajya akaraba se? Ibyo ni ironda kuvuga ngo bagwaje ngo bakwemerera ijerekani imwe kuko uri umukene. Uzira ubukene se? Abakene bose babemerera None amajerekani? se aravomera Karabo, ebyiri karabo, kandi twumvikane. afite Ngo karabo. Karabo, twumvikane, amazi aragurwa. Urambaza iki? Amazi aragurwa. Kandi twebwe twishyuye amafaranga y'inzu urenze amafaranga y'amazi. Akazabamo. Nimba yishyura amazi yo Najya noga abanuka nk'agahuyu. No. Hari ikibazo nenda kubaza uyu mwana w'umukobwa. Mubaze, muyobozi. Iyo ubona iyo ibihe bigeze, sinzi aho iwanyu uko hameze, ariko umudugudu araza kumfasha niba nahazi. Umudugudu ntabyo azi, urabona atararindagiye. Ahantu robine iri, ni gute umwana w'umukobwa w'umwari ajya ku gasozi yambaye isume? Gipangu ariko. Uyu nawe sinzi robine iri mu gipangu, wagira ngo Kuri robine ni muri douche. Njyewe nambaye ipantaro n'umupira wawe mu gipangu. Oya, umva muyobozi, icyo ndimo ndavuga, uyu mukobwa ibintu uvuze nibyo, ngo nta nubwo yagiye yambaye isume yonyine, yagiye nta n'ikariso yambaye. None ikibazo ko utagira discipline, ndi umuyobozi, ndi hano turanicaranye, N'uburenganzira bwe. yarangiza agahita avuga ngo mwumva uyu nawe agasuzuguro. Wenda muyobozi agomba ko nta kantu aba agobwemo, Nyine nawe arimo arakabya. Reka musobanurire, Iyo umuntu ari mu reka gipangu musobanurire. arisanzura. Umwana w'umukobwa nimba ari mu Uyu gipangu muhungu, muhereze yisanzuye, uri kumva abana na Regisi, kiriya gisambo cyakagombye kuba kimubera musaza wiwe, nubwo kigiriranye buri gihe nzajya mwana nakira ibibazo. Uretse gatoya tuza Nyuma kumenya. y'iki kibazo ndava hano nyemuye n'ikibazo cyawe. Nta kibazo muyobozi, njye nta kibazo. Gikemure mu gitifu, gikemure. Navuga ibyo avuga. Gitifu. Tumwumve ariko. Umuyobozi w'umudugudu ubanza asigaye Umwana ruswa. umwambura ubusa. Reka ariko Umwandagaza. tumwumve. Mwitonde muceki. Ahubwo umudugudu ashobora kuba ateruta Gusa mwaretse ko bamuhaye ijambo. abakobwa mukore bavugira. Ko bamuhaye ijambo, mwaretse n'akisobanura. Ushaka kubatsikamira. Ushobora kuba uteye Mwaretse Mwareka akavuga. akavuga. Ntushobora kureka Vuga ibyo akavuga. uvuga nyine, navuga nyine Ijambo ibyo avuga. uratereta na pe. Reka mumuhe Ese ijambo. mwacecetse mwebwe ubundi? Mumuhe ijambo nga Reji, vuga rata. Je vous demande d'aller à la permission à la toilette. Ngaho jyayo. Nyaruka ariko uhita ubanguka. Daso, mukomeze mumurebe neza adacika. Kigasogera. Naho ubundi muyobozi, Cyane. aba bakobwa bahohotewe, sibyo? Cyane. Ni uko Regisi aba yagiye agahereza bitugu kwa bano bamutwara sibo, uri kumva bakaza bamuvugira. Njyewe bano bari bamara nambangamira mu kazi kanjye. Ibimenyetso urabifite? Amakuru ndayafite. Nidusoza hano ibyo Amakuru bimenyetso. ndayafite njyewe. Izo polisi zari gutwara umwe muri bo zijyane nabo. Nabo. Ugiye kumbeshyera wowe. Mwebwe. Badufunga hari Mundebere atebuke wa wundi. Hari ibihamya babonye. Bagusobanurire. Uvuga wahita ubonanye. Bagusobanurire neza. Njye Ibibazo bandebye. byanyu ngomba kubikemura. Yandebye Arangije aravuga hose. ngo afite ngo amabere ngo y'umukara. Kandi ikindi yandebye byose ntabwo ari igice Ririya rwose. jambo ryambabaje. Rirababaje. Noneho ngo ntagateye neza ngo nka Kadete. Ibaza ibyo bintu. Ngo nta nubwo afite ikintu cyane. None uriya yabibonye. Ese uri kutavuga ubundi wowe? We n'umukobwa. Urumva ko yaturungurutse ahubwo, ariko Njye kaza. ahantu yamboneye. Kuko ugiye kuvamo yambaye isume n'umukobwa. Ese uyu w'ikibazo ni Uburenganzira ikihe? Kuri robine ni muri douche se? Ni muri douche kuri robine. Ese yajya gufata amazi kuri robine akajya muri douche? Mudogodo. Yego. Reka akadahombaze, ahubwo sinzi n'icyo agikora. Asundi aracyituma. Ese ubundi uri mu biki waje? Waje uri uwatinye iki? Ariko mumureke amaze So yaka. watureye uwo musore ataducika ko. Reka ze. Ibyo mwigize uno munsi birarangira. Muyobora. Jesus. Ngareba muyobo. Izina rya Yesu, urabika atangiye kumvika muyobo, wabibonye icyo kinywera itabi mu bantu, ndebera. Biriya ni ibi. Nta n'ikinyabupfura rugira. Muyobo, bino bintu bibyangiza ibihaha by'abantu, arimo aratwica duhagarara. Ngareba. Kadahomba, Kadahomba. Ntabwo Regis, ibintu utangiye gukora ntabwo ari byo. Lie down, pfukama hasi. Regis. Pfukama hasi. Wetin be this? Wetin be this? Ngo akashetoye. Pfukama hasi. Iyo midaho Regis, yawe. ibintu urimo urakora ntabwo ari byo. Ngareba, reba umuntu barimo barabera, muyobo, reba umuntu barimo barabera. Mwiza, none utangiye N'amaguru. kwitwara nabi. Reba umuntu barimo barabera, reba. Ntacyo abakinze n'ibireba. Mbese nicyo abakinze buriya muyobozi? Yangwisa injerekani. Uranywa itabi nyine? Yewe. Wowe nyine washyira ngewe. None Wasanga ave, mureke kurwana. Izi kibango bita. Umva mbabwire. Gusa Uranywa itabi mu ruhame gutya, none uranasuzugura turi hano twicaye. Usibye kuba anywa itabi mu ruhame, Wasanga byamucitse. Njyewe mumamagaye ndiyo, n'ubundi njye ngira ngo muri kunyirukansa mpita nanjye rirambanga. Uzane semu mu bantu. We, iby'itabi tubyihorere. None se Turakemura ibibazo by'abakobwa, reba ikibazo. Rero iki kibazo ngiye kugikemura Urinuka. kandi byihuse. Mudugudu. Ndakumva. Ndambiwe izi nduru, sinzongere kuzumva, ngiye kuzikemura. Zikemure neza. Zikemure. Rwose muyobozi. Sinzongere kuzumva. Zikemure zirangire burundu. Kandi nongera kubyumva. Buri munsi, buri munsi. Gusa ibyo ni iki? Mwese, ari wowe, ari n'uyu mugabo uturutse mu Buhinde Barya vuba, ruswa. Tuzabyenda. Dore nk'uyu muturanyi we. Kuki mudafata nk'inyangamugayo mu mudugudu mugakemura ibi bibazo bikarinda kugera hejuru? Uyu baramubeshyera, ntabwo ari Kumubeshyera bati. Yahora muri baramubeshyera. Ye mukobwa. N'ikindi kintu Ye cyo mukobwa. kuvuga. Ntabwo ndi ye mukobwa. Ngaho. Umva. Hariya ngo bababajwe nuko bakubwira ngo ufite amabere y'umukara. Reba ukuntu ari gusubiza nk'umuyobozi. Ndakubaza ngo bababajwe nuko ufite amabere y'umukara. Honorine, iby'ikibuno cyawe cyateze rwaserera n'uyu mugabo. Ikibuno cyabaye ikibuno, bimeze bite? Ubwo nyine nanjye yarandungurutse, asiga uko nigire kuri toilette nijoro andebaguzwa ikibuno cyanjye cy'umukara. Wakibwiwe n'ikireje? Wakibwiwe ni nyine niba ari umukara wakibonye gute? Ni umukara nibyo pe, ni umukara, ariko se wakibonye gute? Ko se wowe Wabwiwe n'iki ko ari wowe uri umukara? igicucu nyabaki cyo kuza mu nama muramuka uvuga ngo ikibuno cyawe ni umukara. Hari igihe wowe ubwawe Honorine wafashe ibasi ujya muri douche ari ku manywa, ni ubwa mbere rwose ku manywa ndoga nijoro. Ubu icyo gihe wari ugiyemo, Kadete avuyemo, siza mwari mugiye gukorera na Mike, yarakurebaga, yari mu gipangu arimo arikishwa tuzara n'iki. Wowe winjira muri douche, hashize iminota 2 muranyereye. Oh my God. Ku gikuta kirishushanya, wasohotse uri kurira, baragushyira bano amahirwe yawe make ni igihe wahise ujya konga. Reba ukuntu ujije undi mwana. Uretse mvuga inkuru uko yagenze. Ngo yaramubonye. Vuga ukuri rata, vuga ukuri. Vuga ukuri. Ninjiye muri douche. Yego. Ndebye mbona ikibuno kimeze nk'icya nyina wa mbogo, ariko sinabitindaho. Kishushanyije, reka bivuge. Sinabitindaho, rero njya mu iperereza ngo umenye ngo ninde uguye muri iyi douche. Ese ni Kadete ugarutse guhanagura inkweto? Ni Miki? Bigenze gute? Iki kibuno cyaba ari ikibuno cy'umukara gutya, cyaba ari icyande? Abakobwa benshi baba barisize, ntiwamenya ngo ninde. Njya mu iperereza ry'abagabo, noneho ndavuga ni iki kibuno kimeze gutya cyaba kimeze ninde nyine? Umukobwa uteye nka ninde? Ariko ndareba mbona si nka Miki, kuko Miki ikibuno cye kimeze nk'icyariya kuru. Keti Pieni. Keti Bashabe. Keti Bashabe nyine, abantu bameze gutyo. Ngo ntabwo biri guhura. Ninjiye muri nde? Muri Kadete. Ntabwo iki kibuno Winjiye muri Kadete, oya, nari winjiyemo. ndi kugera ku Yego, ibyo uvuga birumvikana. Noneho ndavuga Kadete, abantu bahuje ikibuno, DJ Brian, nanjye nyine kugenda muza ntabwo se ikibuno Uterateranya kureba. Mbona nyine si we tu, nari kugenda muza abantu bashobora kuba bameze nka noze nka Abo bakora icyayi. DJ Brian ni abantu Ni umu DJ. ni aba influencer batwinfluence. Yego. Ni urubyiruko rutumiye. Komeza. Noneho ndeba ngo ameze nk'abantu Didoro nyine, ni abakobwa bandi bateye neza. Mbona ntabwo biri guhura. Ba super sexy. Noneho hari uwo basa cyane witwa Fofo Dancer, ndavuga ati ubwo ameze nka Fofo Dancer si we. Ubwo nyine mba navuze ngo ubwo mbona ko twibeshye. Ndavuga ati noneho umuntu usigaye ni umwe mu gipangu. Ni umwe. Kandi akina kuri gatanu kugira amenye noneho ko biri guhura. Nitegereje ikibuno witonze, mbona neza uburyo uriya mukara, uburyo nyine Na ko forme. kiburungushuye. Ndi ngize amatsiko cyane, bati none rimwe. Ndareba, ndakwedura, ndakanura. Ngiye hano mbona uburyo ari umukara cyane, mbona gisa n'igice cy'umufuka w'amakara y'abagorozi. Nahise mvuga ngo niko bimeze none uri. Niwe waramubonye. Usanga birahura. No kuzuminga, ariko uteye ubwoba n'amaso yawe ateye ubwoba. Birajya amenya ukuri, gusa hari undi muntu hano y'abagorozi. Uravuze ngo undi mwana afite ikibuno kimeze kimeze nk'umufuka w'amakara w'abagorozi, uri kumva? Utazajya unamuvuga igice, ahubwo ntabwo ari umufuka. Niko giteye neza neza. Ugira n'ibigambo Rwose byinshi. kemura ibi bintu rwose. Rero Uhana uriya mugabo avuga amagambo. Nta muntu, buri muntu hano wese twamwumvise Yego muyobozi. uko yisobanura. Rero ni ubwo buryo rero bavuga ngo Urukumva ko Umuyobozi avuge, Regis. Urukumva ko Regis ko yisobanuye. Nawe uri mukuri, ntabwo ceceka. yakibonesheje amaso, ahubwo Wagira ngo yakibonye. mbaze. Ceceka umuyobozi avuge twumve. Yakibonye design, ayishakashaka. Harya uyu mugabo ashinzwe iki mu Ndi mutwara sibo? Muri mutwara sibo. Niyo akiva no mu Buhinde kwiga. Yego. Nka experience wagenze ibihugu, umaze kumva ibintu byose, waranize. Yego. Aho twoherereje hano, Yego. ndagira ngo mbaze, urumva hano umuntu utsindwa ari nde? Mbongeyeho ko mbyumva rero, ndumva umuntu utsindwa ari uyu mukobwa. Ayayayayayayaya, mu gaciro nawe. Winca mu ijambo, kubera ko njyewe nazengurutse ibihugu byinshi, mbikuramo amasomo agiye atandukanye, cyane cyane mu bintu bya leadership. Rero uyu mukobwa kuba yabonye uyu muhungu akamufatirana ngo kuko ari umukene, akanga yuko avoma ngo kuko azanye ijerekani imwe, ngo ijerekani imwe ni iy'abakene. Kandi yagiye yambaye n'amasume. Uretse harimo akantu ko gushaka gupfobya umuntu bitewe no ku mufuka muke afite cyangwa se imbaraga nkeya z'amafaranga. So, rero ngiye uko mbibona, uyu muhungu ashobora kuba yagize reaction iri hejuru kubera uyu mukobwa yaramupfobije kubera ikibazo yari afite. Rero njye ndumva aba bakobwa bose ibyo bavuga zero. Nanjye ndashyiraho zero. Zo ni biki zo? Mudugudu, mudugudu, nanzuye ko guhera iyi tariki 17 z'uku kwezi, aba bakobwa ugomba kureba landlord wabo umwe muri aba ngaba, urabyumva? Bagakora iki se? Ceceka. Bakava muri aka kagari. Ntaho nabona. Kumurutisha abana bakobwa, Regis yatsinzwe. Mukodeshereze mu cyaro. Mureke mbabwire. Kwanza mureke no kwegerana, umwe aragenda. Wa mugani. Nkubwiye ngo nkuraho ubwo bugambo bwawe, njye sinava muri uyu. Ubugambo, ndi kuvuga ubugambo. Umuyobozi yanzuye, tugende dutahe. Kadete. Ese uri kumbwira iki? Kadete. Umuyobozi yanzuye, dutahe. Twihutishe ariko urwo rwara rungureho, urwara uko narukumva. Ntiwongere kumwegera. Ruzana Kadete. kurukoza, uzi ko arufashe akarujoma. Are you sure, Emmanuel? Azamuri hano hasi arunyujije amaso, ngiye mucakira ubutabera mu musore. Ewe. Ashaka kujoma kuri gahunda. Rwose. Kadete. Iyihe gahunda zaramuye ibyo atagira? Karame muyo. Haguruka. Haguruke. Eh. Njye he? Wowe umaze Haguruka usohoka. Umva ikibazo hano kiri, yari kujoma kuri gahunda yiwe. Iyihe gahunda urafite, iyihe Ako gahunda? muyobo, nyamara uku ni ukwiyenza. Haguruka usohoke. Mbe wumvishe irindi jambo ngo nta gahunda agira. Kade, nagutsinga, twigende. Genda nyine mu Mugende, mugere muzinge ibyanyu. Mugende mwa bakobwa, Umva, mugende. mudugudu. Ushaka hano mukodesha. Are Karitsiye ntabwo ari imvira mu gihugu. Are mugende. Mugende. Mukodeshe mu ntara ashaka. Sinkeneye abakobwa baza Muzakurana abasore ku buno bw'umukara totoka. Mudugudu rero, dore uyu musore uramubona uyu musore? Yambona gute se adahagaze? Reka ni mugufi. Mudugudu ashobora kuba atereta bari abakobwa. Nawe ceceka. Urabona uyu muhungu? Ruswa mwayi. Uyu musore. Ruswa mwayi. Nta ruswa twayize. Guhera uyu munsi, garuka hano. Genda, nibagenda nashaka agende. Ugende burundu. Sohoka. Karabo k'Imana. Karame. Ubu yaragusimbura ku butwara sibo, wowe ugiye guhita uba mudugudu. Okay, urakoze muyobozi. Uzajya ukorana Urakoze nawe. rwose. Urakabyara. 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 Urakabyara ubyaje. Kandi uzajya witwara neza nawe, abakobwa ntibazajya Usana bakureba. imfura, usana mama wawe. Mukore mu ntoki. Yego. Kabyare. Yakagenza kubera ukuntu ari mugufi azabyara. Oya, genda nawe. Nimba urenganuwe, wiza kuza gupfobya abantu wowe.